Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ngiye kuvuga ku iki giti bita irarire. Iki giti ikintu kimara ni uko nk'iyo ugifashe ukagitera wenda nk'ahantu mu rugo, igihe uri kugitera uravuga uti iri ni irarire, naba mpari naba ntahari nta murozi uzinjira mu rugo rwanjye, nta mujura, nta mucuraguzi, na ba bagome bose. Niba wenda uri umumama ukavuga uti umugabo wanjye yaba ahari yaba adahari, uri irarire, uzajye urarira urugo. Kandi uko uri hano umwanzi uwo ari we wese azakubona gutinye, ibyo azanye abisubize iyo abijyanye. Ni ikimera cyiza cyane, ntikinarushya. Ushobora kugitera mu gakombe cyangwa se mu ivaze uramutse urifite, cyane ko kiba kimeze nk'ururabo. Mwakoze kubana nanjye, Imana ibarinde.